إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في سر والعلانية قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ishimwe ikuzo n'ibisingizo byiza bikwiye Allah subhanahu wa ta'ala we dusaba inkunga mu byo dukora byose ndahamya ko nta yindi mana iriho kandi kwiye gusengwa mu kuri uretse imana imwe rukumbi Allah subhanahu wa ta'ala kandi ngahamya ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa yayo akaba n'umugaragu wayo imana yamugize umuhererezi w'intumwa zose n'abahanuzi bityo niwe wasoje ubutumwa bw'Imana nta yindi ntumwa y'Imana y'ukuri izaza nyuma ye amahoro n'imigisha by'Imana bimusakareho we nabiwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira kugeza ku munsi w'imperuka dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yadushyira muri abo nyuma y'ibyo bagaragu b'Imana ndabagira inama nanjye nihereyeho inama yo gutinya Imana dukora ibyo yadutegetse twirinda ibyo yatubujije kuko iyo niyo mpamba yonyine izadushoboza kurokoka ibihano byo ku munsi w'imperuka muri iminota mike tugiye kuganira ku nkingi ya gatatu inkingi ya gatatu mu nkingi eshanu zigize idini y'Ubuislam ariyo nkingi yo gutanga zakatul mal ese zakatul mal ni iki ifite mwanya ki mu idini yacu ifite gaciro ki hanyuma imitungo itangirwa zaka ni iyihe ese igipimo umuntu agomba kuba agejejeho ni ikihe kugira ngo abe arebwa n'itegeko rya zakatul mal ese ni iyihe mitungo itangirwa zakatul mal nanone ni izihe ngaruka zo kudatanga zakatul mali bifite ku muntu zakatul mali rero ni inkingi mu nkingi eshanu zigize idini y'Ubuislam nkuko tuzizi ko ari inkingi eshanu iya gatatu mu buryo zikurikiranye iza nyuma ya shahada ebyiri hanyuma hagakurikiraho iswala niyo nkingi ya kabiri hanyuma hakaza gutanga zakatul mal iyo niyo nkingi ya gatatu mu nkingi zigize ubuislam bisobanuye ko mbere yo kugera ku nkingi ya kane y'igisibo cy'ukwezi kwa ramadhan na mbere yo kujya ku nkingi ya gatanu ariyo nkingi ya hija inkingi ikurikiraho ya gatatu ni inkingi yo gutanga amaturo ariyo zakatul mal niba rero ari itegeko ry'Imana kandi rigeze ku rwego rwo kuba ari inkingi mu nkingi zigize ubuyisilamu ibyo bisobanuye ko buri muyisilamu wese n'umuyisilamu kazi wese agomba gusobanukirwa neza ibirebana n'iyi nkingi ndetse yanasanga ari mu bo ireba bagomba kuyubahiriza akabishyira mu bikorwa kubera yuko naryo ni itegeko ry'Imana ndetse ni inkingi mu nkingi zigize idini yacu nkuko Imana yavuze muri Qur'an ntagatifu mu mirongo myinshi cyane aho yafatanyije itegeko ryo gusari ikarivugira hamwe n'itegeko ryo gutanga amaturo Imana iravuga iti wa aqimus salah wa atuz zaka ngo nimuhozeho mutunganye iswala kandi munatange zakatul mal munatange amaturo bivuga ko rero gutanga amaturo havuzwe muri Qur'ani inshuro nyinshi aho Imana yafatanyije muri aya imwe ifatanya itegeko ry'iswala n'itegeko ryo gutanga zaka kubera yuko izo zombi ni inkingi mu nkingi zigize iswala nako mu nkingi zigize idini yacu tutagomba gutandukanya ngo iyi ngiyi tuyivuga kwayo iriya tuyivuga kwayo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu kugaragaza uburemere bwa zaka yaravuze iti buniya al-islamu ala khamsin ila an qal wa ita'iz zaka intumwa y'Imana mu kugaragaza agaciro no gushimangira koko
yuko zaka ari inkingi imwe mu nkingi zigize ubuislamu. Intumwa y'Imana yaravuze iti muri hadith dusanzwe tuzi twibutswa kenshi, aho intumwa y'Imana yavuze iti Islamu yubakiye ku nkingi eshanu. Muri izo nkingi eshanu intumwa y'Imana yavuzemo no gutanga amaturo. Gutanga amaturo rero bifite inyungu kuri nyirubwite uyatanga, bikagira inyungu kuri wa wundi uyihabwa, bikanagira inyungu n'akamaro ku muryango mugari bariya bombi babarizwamo aho batuye mu gihugu cyabo cyangwa se mu muryango babarizwamo. Inyungu yo gutanga zakatul mali ya mbere ni uko umuntu utanze zakatul mali nk'umuyislam aba yubahirije itegeko ry'Imana, bityo aba akize ibihano Imana yateganyirije abadatanga zakatul mali. Niba wowe wubahiriza itegeko rya zakatul mal, bivuga ngo inyungu yawe ni wowe bigarukaho, kuko uzaba ukize, uzaba wikijije, uzaba wirokoye ibihano Imana yateganyirije abadatanga zakatul mal, kandi birakomeye cyane nkuko tuza kubyibukiranyaho. Inyungu ya kabiri ni uko umuntu utanga zakatul mal, imitungo isigaye Imana yishyiramo umugisha, Imana irawurinda, Imana irawutubura, Imana ikawubungabunga, ikawushyiramo imigisha, ibyo akora akunguka agatera imbere kubera yuko atanga zakatul mal. Iyo ni inyungu ya kabiri. Inyungu ya gatatu ni uko umuntu utanga zakatul mal aba arimo kwimenyereza umutima we, kumenyereza kugwa neza no kugira ubuntu no gufasha abandi. Ibyo bikaba ari imwe mu ndangagaciro z'ubumuntu, aho umuntu agomba gufasha abaruta, agomba kugira neza, agomba kurangwa no kugira ubuntu, ndetse bikanamurinda indwara y'uburwayi bw'ubugugu no kutagira ikimuvaho, kuko nayo ni indwara ikomeye cyane. Gutanga zakatul mali rero biratumenyereza, bikamenyereza imitima yacu, tukaba tukagira ubuntu, tukagira tukagwa neza, kubera yuko tumenyereza twimenyereza gutanga ibizafasha abandi. Naho uriya uhabwa zakatul mal birumvikana uyihabwa imugirira kamaro, baba bakene, babandi batishoboye, bafite ibibazo bitandukanye, abo Imana yageneye zakatul mal. Nkuko Imana yabavuze muri Qur'an igaragaza ibyiciro umunani, Imana yagaragaje abantu mu byiciro umunani bagenewe guhabwa kuri zakatul mal. Abibanze muri bo innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin ila akhir al aya. Imana ivuga iti mu byukuri amaturo agenewe abambere na mbere n'abakenye cyane n'abakene abatishoboye. Imana igakomeza igaragaza ibyiciro umunani, ariko abibanze nabo ngabo babiri n'abandi bafite ibibazo bitandukanye. Zakatul mal rero ibafasha gukemura ibibazo by'imibereho yabo, bikabafasha nabo bakagira ikibazo bakabona uko babaho. Bisobanuye ko kuba tubukibona abakene benshi b'abayisilamu, kuba tukibona abasabiriza, kuba tukibona abantu benshi bakennye, biragaruka na none yuko abagomba kubaho uburenganzira bwabo tutabutanga. Ntabwo tubaho uburenganzira bwabo, ntabwo dutanga zakatul mal kugira ngo ifashe bariya nabo ibateze imbere. Yewe n'abagerageza gutanga zakatul mal bakeya, nabo babikora nabi, akagenda agapfumbatiza mu ntoki zakatul mal ye nkeya y'umutungo we, kayifumbatiza kanaka atabikoze ngo bikore mu buryo buhurijwe hamwe bitanyuze mu buyobozi. Ibyo nabyo bituma tutabona icyitwa impact, bituma hatagaragara impinduka zakatul mali yagize. Ariko zakatul mali mu myumvire y'idini ya Islam, ntabwo umuntu afata ngo agende afumbatiza umuntu zakatul mali ngo fata gasukari, iyo ntabwo ari zakatul mali, iyo ni sadaqa. Ariko zakatul mali ihurizwa hamwe igahuzwa ikaba nyinshi igatubuka, iyanjye n'iyawe n'iyuriya, twese tukayizana hamwe muri bwa buyobozi tukayihuriza hamwe, hanyuma igatubuka kugira ngo ifashe abantu mu buryo burambye, nabo bafashwe kwiteza imbere no kwigira, atari uguhora umuha hanyuma ejo akongera agasubira uko yari ameze, ahubwo tugomba kuyihuriza hamwe hanyuma igatubuka. Iyanjye n'iyuriya tukazizana izo zaka, ni nacyo ubuyobozi buberaho, tukazihuriza hamwe hanyuma yamara gutubuka niyo twafasha abakeya mu mwaka umwe, ariko tukavuga ngo aba ngaba turabafashije bikagira impact, bikagira impinduka bigaragara, tukavuga ngo aba ngaba turabazamuye nabo babonye icyo bakora,
noneho nabo butaha bazabe bari mu mubare wabo tutazongera gufasha, ahubwo nabo ku bushobozi bw'Imana bazabe muri babandi nabo bazaba bari gufasha abandi, nabo bageze ku kigero cyo gutanga zakatu al-mal. Bavandimwe b'Islam, uko niko zakatu al-mal niyo myumvire y'idini ya Islam. Naho kuba wewe wabikora uko ubitekereza ntabwo ari wowe ushyiraho amategeko, ntanubwo ari wowe ugena uburyo iby'idini bikorwa, ahubwo idini ubwayo niyo yagennye uko amategeko yayo akurikizwa. Mu byo tugomba guhindura rero, mu byo tugomba gukosora, nuko hari abagitanga zakatu al-mal mu buryo bwa buri muntu nyamwigendaho ku giti cye, agatekereza umuntu runaka akagenda akamupfumbatiza wakavuga ngo ubu ngubu ntanze zakatu al-mal. Ariko mu by'ukuri zakatu al-mal ntabwo ari uko nguko itangwa, zakatu al-mal ihurizwa hamwe. Ni nayo mpamvu nagira ngo twumve neza aho Imana yavuze mu migabane cyangwa se mu byiciro bigenewe gutangwamo zakatu al-mal, uburyo n'inzira zakatu al-mal ikoreshwamo. Harimo n'inzira aho Imana yavuze iti inna masadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayha. Imana iti mu byukuri amaturo agenewe abakene, abakenye cyane n'abakene, ndetse harimo n'umugabane ugenewe imirimo ya zakatu al-mal. Imirimo ya zakatu al-mal ni ukuvuga ngo ndashaka ko angaha twumve neza two kujya twumva aya gusa tutayicengeye ngo twumve icyo Imana ishaka kutubwira neza. Imana ivuga wal amilina alayha ni ukuvuga ngo umugabane wa gatatu Imana yavuze muri ya migabane umunani igeneye gukoreshwamo zakatu al-mal, harimo umugabane witwa wal amilina alayha, nicyo cyiciro cya gatatu Imana yavuze. Nyuma y'abakene cyane, nyuma y'abakennye nuvuga ngo hari abakene cyane bandi bo ku rwego rwo hasi. Umukene cyane al faqir ni umuntu udafite na kimwe mu byo akeneye kugira ngo abeho, ni ukuvuga ngo akaba akeneye wenda ibihumbi bibiri ku munsi kugira ngo umuryango we ubashe kurya, wenda bibiri ni urugero, ariko akaba nta n'ijana afite, uwo niwo bita faqir. Naho miskin ni wa wundi ufite bimwe mu byo akeneye, bivuga ngo afite ibintu ariko ntabwo yishoboye, nawe ntabwo yihagije, nawe akeneye kunganirwa. Uwo ni icyiciro cya kabiri. Umugabane wa gatatu wa zakatu al-mal Imana yateganyije ko ukoreshwa mu mirimo irebana na zakatu al-mal, wala amilina alayha, iyo ni aya na magambo y'Imana muri Qur'an. Wala amilina alayha ni ukuvuga ngo ni imirimo yo gutunganya imigendekere y'igikorwa cya zakatu al-mal. Bisobanuye ngo zakatu al-mal ni ikintu kigira icyo bita administration cyangwa se management. Ni nayo mpamvu Imana yateganyijemo amafaranga yo gukoresha muri iyo mirimo. Ubwo bisobanuye ko dushaka ko tubyumva neza, iyo biza kuba zakatu al-mal ari nyamwigendaho buri muntu wese ayafata akajya kuyihera umuntu, ntabwo Imana yari guteganya umugabane ukoreshwa mu mirimo yo gutunganya no gushyira mu buryo ibirebana na zakatu al-mal. Ubwo ni ukuvuga ngo zakatu al-mal igira n'icyo twita management fees cyangwa se administrative fees cyangwa se amafaranga y'imirimo agenewe gutunganya zakatu al-mal. Ibyo rero bihita bisobanura ngo niba twumva neza Qur'an, zakatu al-mal ni ikibazo gikorwa n'ubuyobozi, ntabwo ari ikibazo gishyirwa mu bikorwa n'umuturage. Ibyo niko tugomba kumva neza Qur'an. Iyo aya ni amagambo y'Imana, ntabwo ari amagambo yanjye. Imana yagennye umugabane icyiciro cya gatatu, iravuga ngo wal amilina alayha, n'imirimo ya zakatu al-mal igiramo umugabane wo gushyira mu bikorwa, wo gutunganya, wo kugena no gutanga umurongo urebana n'ibya zakatu al-mal. Bisobanuye ngo zakatu al-mal ni ikibazo cy'ubuyobozi, ni inshingano ishyirwa mu bikorwa n'ubuyobozi. Wowe inshingano yawe ni ugufata ya zakatu al-mal yawe ukayizana, n'iyanjye nkayizana, hanyuma bwa buyobozi bukayihuriza hamwe. Kubera ko rero bikeneye abazajya kuyivugira, bikeneye abazayisobanura, bikeneye ibitabo bizandikwa, bikeneye imirimo izatunganya zakatu al-mal, niyo mpamvu Imana yanagennye umugabane w'imirimo yo gutunganya zakatu al-mal. Aho nshaka rero kutwumva neza, iyo biza kuba zakatu al-mal njye nawe ufata ibihumbi mirongo itanu ya zakatu al-mal yanjye nkagenda nkayihera umukene, ntabwo byari gukenera administration, ntabwo byari gukenera management, byari kuba bihagije buri wese akajya agenda akabyikorera. Ariko Imana yashatse ko zakatu al-mal ikorwa mu buryo buri collective, ni uburyo bushyize hamwe, buhurije hamwe izo mbaraga, ntabwo ari uburyo bwo gutatanya. Ni nayo mpamvu tutabona impinduka. Ngaho reba uwo wafashije ukamuha icyitwa zakatu al-mal, ese niba ari usaba yaretse gusaba,
niba rukenye se yateye imbere ava mu cyiciro nawe arigira yiteza imbere uzabirebe neza uzasanga igisubizo ari hoya impamvu nuko wabikoze mu buryo butari bwo kubera ko zakatu al-mal yawe yonyine ntago yakemura ikibazo cye kimibereho mu buryo burambye ahubwo niya yandiye kumugurira umufuka w'umucereje ugashira akongera gasubira uko yari ameze ariko zakatu al-mal yanjye ni yawe ni yuriya ni yacu twese nituyihuriza hamwe muri bwa buyobozi bw'idini icyo gihe izagwira itubuke hanyuma ubuyobozi bufite uburyo bwateguye bwo gufasha abantu mu buryo burambye iyo niyo zakatu al-mal ni nayo mpamvu bizagira impact bizagira impinduka koko ba bantu tuvuge ngo dufashije bakeye umwaka ariko bangaba tubavanye mu cyiciro cyabo tuzongera gufasha iyo niyo zakatu al-mal iyo niyo myumvire y'idini ya Islamu kubirebana na zakatu al-mal zakatu al-mal rero imitungo itangirwa zakatu al-mal hari zakatu al-mal y'amafaranga dutunze kuri za konti amafaranga utunze hanyuma tukagira ibicuruzwa abantu bafite amaduka acuruza turaza kureba igipimo fatizo bagomba kuba bagejejeho ibyo waba ucuruza byose ugomba kubitangira zakatu al-mal tukagira zakatu al-mal imishahara abantu bahembwa abo ngabo bahembwa nabo bagomba gutanga zakatu al-mal hanyuma tukagira zakatu al-mal y'ubukode bw'amazu amamodoka inzu zikodeshwa ndetse n'amamodoka yinjiza akora mu buryo bwo kwinjiza amafaranga atari inzu umuntu atuyemo atari n'imodoka agendamo cyangwa iy'umuryango we ahubwo turavuga ya modoka ikorera amafaranga yinjiza hanyuma iyo zakatu al-mal itangwa mu bukode utabariye mbicyo icyo gicuruzwa cyawe cyangwa se uwo mutungo niba ari inzu zikodeshwa utanga zakatu al-mal mu bukode ntabwo utanga zakatu al-mal mu gaciro k'iyo nzu niba ari imodoka ikodeshwa utanga zakatu al-mal mu byo yinjiza ntabwo utanga zakatu al-mal y'agaciro k'iyo modoka aho gutanga zakatu al-mal mu byo iyo modoka yinjije na za moto ndetse n'ibindi hari zakatu al-mal y'amatungo abatunze inka guhera ku nka 30 kuzamura abatunze ihene n'intama guhera kuri 40 kuzamura zakatu al-mal y'ibihingwa imyaka abahinga ibihingwa bigomba gutangirwa zakatu al-mal n'indi mitungo itandukanye y'amabuye y'agaciro za zahabu za feza n'indi mitungo y'amabuye y'agaciro itandukanye zakatu al-mal rero igipimo fatizo umuntu agomba kubagejejeho nk'uko ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda bufite mu nshingano gutangaza buri mwaka amafaranga yo guheraho mu myaka ishize byari 263,000 ubu ngubu bitewe n'agaciro ka feza aho kageze ntago bihora ari bimwe ubu ngubu byarazamutse na amafaranga 536,000 gusubiza hejuru bivuga ngo umuyisilamu wese n'umuyisilamu kazi wese utunze amafaranga guhera ku 536,000 kuzamura muri uyu mwaka ayo mafaranga niyo azashingirwaho mu mwaka w'igenamigambi ari buzatangira ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi uyu mwaka ngo ni mu minsi mike itageze ku kwezi hanyuma ikazarangira ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu mu mwaka w'2022 bivuga ngo uwo mwaka wose tuzaba dukoresha igipimo fatizo cy'amafaranga 536,000 ubwo uwo mwaka nurangira tariki 30 z'ukwa gatandatu mwaka utaha nanone ubuyobozi buzatangaza igipimo fatizo cyo muri uwo mwaka ariko dufatiye ahangaha bigeze 536,000 umuyisilamu uyatunze muri cash cyangwa yafite mu iduka rigejeje kuri ayo ngayo cyangwa yafite mu bukode bw'inzu ageze kuri ayo cyangwa ubukode bw'imodoka ageze kuri ayo imishahara akaba amaze kuzigama ageze kuri ayo we muyisilamu n'umuyisilamu kazi utunze ku mafaranga guhera ku 536,000 gusubiza hejuru amafaranga uyafite utegetswe gutanga zakatu al-mal ubwo iyo havuzwe abagomba gutanga zakatu al-mal nawe uri muri uwo mubare wabo bayisilamu wasabwa gutanga zakatu al-mal uko bigenda rero uko umuntu atanga zakatu al-mal igipimo cyangwa singano y'ibyo atanga bavandimwe bayisilamu zakatu al-mal ni igeno ritoya cyane dusabwa zakatu al-mal ni ugutanga ingano ya kabiri n'igice ku ijana kabiri n'igice ku ijana ni ikintu gitoya cyane kitagombye kuguteranya n'umuremyi wawe Allah subhanahu wa ta'ala zakatu al-mal nagira ngo mbibutse ko abatanga sadaqa abafasha hanze n'ahandi aho batuye n'aho babarizwa n'abo bahura nabo
nubundi bigera baratanze sadaka irenze kure ya zakatu limari bagomba gutanga, ariko ntabwo bibakuriraho umuzigo ni deni n'umwenda bagifite wa zakatu limal, kubera yuko ibyo batanga sadaka na zakatu limal aho bitandukaniye nabyo tugomba kubyumva neza. Sadaka na zakatu limal ni ibintu bibiri bitandukanye. Kimwe ni itegeko ry'Imana ntakuka, Imana izakubaza ariyo zakatu limal. Ikindi ni ituro ry'ubwitange, Imana itazakubaza. Bityo banza wubahiriza icy'Imana izakubaza, hanyuma unatange sadaka wishakira ibyiza, wishakira imigisha y'Imana mu rwego rwo kwishakira ingabire z'Imana. Ariko banze wubahirize zakatul mal kuko ari itegeko Imana ikubaza. Ingano y'ibitangwa rero zakatul mal ni igendo ritoya cyane nk'uko nabivuze, ni kabiri n'igice ku ijana. Kabiri n'igice ku ijana bisobanuye ni ugufata amafaranga ufite ukagabanya na 40. Buri muntu wese ashobora kwibarira zakatul mal. Niba ufite miliyoni 10 zigabanye 40, igisubizo ubonye niyo zakatul mal ugomba gutanga. Ni imibare yoroshye, iyo niyo kabiri n'igice ku ijana. Ni ukuvuga ngo niba ufite miliyoni 1 gabanya 40 ubone zakatul mal ugomba gutanga. Ni ukuvuga ngo ni ugufata amafaranga yose ufite apfa kuba arengeje ya yandi yifatizo 500,536 kuzamura, uyagejejeho kuzamura, ubwo ugomba kumenya ngo ngomba gutanga zakatul mal. Buri wese akamenya ngo iri ni itegeko ry'Imana ngomba kubahiriza rimwe mu mwaka, ukamenya itariki yawe ugomba gutangiraho zakatul mal, ukamenya ko iyo tariki idahinduka, ukamenya ngo iyi tariki ngomba kureba amafaranga ngejejeho yose. Buri iyo tariki ukigeze mu mwaka urasuzuma, wasanga utaragiye munsi ya ya mafaranga ukagabanya 40 ibyo ufite ugatanga zakatul mal. Keretse usanze waragiye munsi ya amafaranga yifatizo, icyo gihe ntabwo ugomba gutanga zakatul mal. Ariko mu gihe cyose yagejejeho kuzamura, ufata iyo ufite yose ukagabanya 40 hanyuma ugatanga zakatul mal. Murumva ko zakatul mal ni igendo ritoya cyane. Inzira rero cyangwa se uburyo zakatul mal umurongo ubuyobozi bwashyizeho mu rwego rwo gukomeza kunoza imigendekere y'iki gikorwa, nuko hashyizweho itsinda ry'abantu batandukanye bari mu ntara zitandukanye bashinzwe ubukangurambaga kugera ku bayisilamu mu bice bitandukanye mu ntara zose, bakabibutsa iri tegeko rya zakatul mal. Iryo tsinda rero ryashyizweho mu minsi mikeya riratangira kugera ku bayisilamu mu bice bitandukanye byose, aho bazabageraho muzabakire neza kuko bazabaje kubafasha gukiranuka n'iri tegeko rya ngombwa rya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndetse iryo tsinda riyobowe na imamu uyu musigiti Sheikh Murara Ismail n'abandi bari kumwe nawe bazamufasha. Ubwo turasaba abayisilam hirya no hino nibazabona abo babagezeho bafite ibibaranga bazabaje kubafasha kubasobanurira kurushaho gusubiza ibibazo mwibaza kuri zakatul mal mu rwego rw'ubukangurambaga kubirebana na zakatul mal. Nanone zakatul mal mu buryo bwo kuyoroshya hari abagaragaje yuko urabona kujya ku murongo wa banke gushyira kuri konti ari gihe bigora umuntu ntabona umwanya. Nanone mu rwego rwo gukorana n'ibigezweho hafunguwe nimero ya telefone ya momo yihariye umuntu ashobora koherezaho zakatul mal, muraza kuyibona mu butumwa bugenewe abayisilamu. Iyo nimero nanone nayo mu matangazo atandukanye muzayibona. Umuntu biroroshye ko kuri telefone ye ko yabishaka yakwishyura zakatul mal. Iyo nimero ntago yivanga n'ibindi, iyo wohereje ubona ko wohereje kuri Rwanda Muslim Community, ariko iyo ngiyo ni umwihariko wa zakatul mal, nta yandi mafaranga azajya ajyaho narebana na zakatul mal kugira ngo atazivanga n'ibindi. Zakatul mal rero yindi mitungo itanyuzwa muri banki, birumvikana anyuzwa muri banki ni zakatul mal y'amafaranga cyangwa kuri izo momo izo nimero za telefone. Ariko indi mitungo twakwegera ba imamu w'imisigiti yacu bakadufasha, hari abafite amatungo ihene inka, begera ba imamu w'imisigiti bakabafasha bakabereka uko iryo tegeko baryubahiriza. Ufite ibicuruzwa acuruza atanga zakatul mal ate? No gufata amafaranga afite yose akayabara, hanyuma yamara kuyabara ni ukuvuga ngo ni ugufata ibicuruzwa afite akabiha agaciro mu iduka, niba acuruza ama PS y'imodoka cyangwa se ibindi ibyo aribyo byose, arabifata akabarura kimwe kimwe akareba agaciro bifite, afatiye ku giciro cya nyuma gitoya atangiraho igicuruzwa agicururiza. Ubwo ni ugukora icyo bita ibarura ry'ibicuruzwa byawe, ukabara icyo ukagihaya ukakibarira warangiza ugateranya.
ubwo kugira ngo umenye kwiduka rya uri mu bagomba gutanga zakatul mal nuko igiteranyo cy'agaciro k'ibicuruzwa total iza ikagera ku 536 kuzamura iyo sanzi iduka ryawe ririmo ibicuruzwa bigeze kuri ako gaciro ubwo nawe uri mu bagomba gutanga zakatul mal ubwo rero nawe no gufata ya mafaranga ukagabanya na 40 nibiduka usanze ifite miliyoni 20 ubwo uragabanya na 40 igisubizo ubonye ni 500 niyo zakatul mal ugomba gutanga muri miliyoni 20 gutyo gutyo tukagabanya 40 iryo icyo iyo niyo niyo nzira dukomeza kugenderaho mu birebana na zakatul mal bavanga abayislamu rero twitabire iri tegeko ry'Imana tumenye ko ari inkingi mu nkingi eshanu zigize idini y'Uislamu tumenye yuko nkuko dusiba nkuko tujimaka tumenye yuko iri tegeko rya zakatul mal tugomba kuryitabira kandi Imana izaritubaza ndetse rikatugiraho ingaruka zikomeye mu gihe cyose tuzaba tutararyitabiriye bavanga abayislamu itegeko rya zakatul mal dusoza nuko utaryubahiriza azahura n'ibihano bikomeye imbere y'Imana subhanahu wa ta'ala abatunze imitungo itandukanye twavuze itangwamo zakat hari amafaranga hari abacuruzi hari aborozi hari abakora imirimo itandukanye ubukode bw'amazu ubukode bw'amamodoka imishahara ya buri kwezi ibyo byose ni imitungo buri wese ugejeje ku gaciro k'amafaranga 536 nahe kubahiriza iri tegeko ry'Imana subhanahu wa ta'ala reka dusozereze kuri aya aho Imana yagaragaje ibihano bikomeye n'ingaruka zo kudatanga zaka zirimo ibihano bikomeye ku munsi w'imperuka biteganyirijwe abantu batubahiriza itegeko rya zaka abaryirengagije abadashaka kurishyira mu bikorwa ndetse harimo n'ingaruka zo kuba imitungo yabo ishobora guhomba ishobora guterwa n'ibiza bitandukanye kubera kutubahiriza itegeko rya zaka kuko batashyize imitungo yabo mu bwishingizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala birababaje kuba umuntu yashinganisha umutungo we mu byaha ku isi akawushyira muri assurance ariko nyamara akibagirwa kuwushinganisha kuri wa wundi wawumuhaye akibagirwa kubahiriza iryo tegeko rya zaka rifite inyungu zikomeye zirimo kurinda no kubungabunga umutungo wawe imana muri qur'ani yaravuze iti walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun imana iravuga iti babandi bahunika babandi bishimira kuzigama no kubika imitungo yabo za zahabu na feza n'imitungo y'amafaranga n'ibindi ariko ntibibukemo ko hari imigeno rya zaka bagomba gutanga mu nzira y'Imana ngo abo ngabo bahe inkuru y'igihano gikomeye kibateganyirijwe ku munsi w'imperuka hanyuma muri ayikurikiraho Imana itubwira icyo gihano icyo ari kivuga iti kuri uwo munsi w'imperuka Imana izafata imitungo yabo bayibabure bayishyushye mu muriro wa jahannam maze nimara kugurumana nimara gushyuha nimara kwatura Imana ibatwikishe imibiri yabo ihereye mu buranga bwabo mu migongo yabo ndetse no mu mbavu zabo hanyuma uko bataka baboroga babwirwe bati iyi mitungo ni mwebwe mwayibikiye ni mwebwe mwayizigamiye ni mwebwe mwayizigamye ariko ntimutange mu ryageno rya zakatul mali musabwa wa yaqulu nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi bayan al-adhab ash-shadid alladhi a'addahu Allah subhanahu wa ta'ala لمانع الزكاة فيقول صلى الله عليه وسلم من آتاه الله مالا ولم يؤدي زكاته مثل له يوم القيامة بالشجاع الأقرع له زبيبتان ثم يأخذ بلهزمتيه يعني بشدقيه ثم يقول أنا مالك وأنا كنزك إنما إيمان صلى الله عليه وسلم مكوغرق زبيهان وبكمي كان بهان باي إيمان يتغني رجي ووهم يسلام n'umuyisilamu kazi wumva itegeko rya zaka ugakomeza kuryirengagiza ugakomeza kuritera umugongo intumwa y'Imana yerekanye ibihano Imana yateganyirije abadatanga zakatul mal intumwa y'Imana ivuga iti ngo umuntu wese Imana izaha umutungo ugomba gutanga zakatul mal agejeje ku gipimo cy'abagomba gutanga zakatul mal ariko agakomeza kwinangira agakomeza kwimana zakatul mal ngo ku munsi w'imperuka umutungo wawe
wa mutungo wanze gutangamo zakatul mal ngo imana izawuhindura ikiyoka kinini cyane kugeza ubwo intumwa y'imana yavuze ngo lahu zabibatan iyo nzoka izabigeze ku rwego rwo kubifita amahemba abiri hanyuma ngo izazi gufate ku munsi imperuka igukande mu matama yawe hanyuma nirangize kubwira iti murebana nayo ikubwira iti nibutanzi ni jewe wa mutungo wawe ni nanjye cyakigega cyawe wabikagamo umutungo ukishimira kugubara ariko ukabutarigeze utekereza ku itegeko rya zakatul mal bavandimwe wa Islam ibyo ni ibihano bikomeye biteganyirijwe abatatanga zakatul mal bityo buri muislamu wese niyisuzume yisubireho arebe niba tubahiriza iri tegeko hanyuma aryubahirize kandi arinyuze mu nzira iteganyijwe n'amategeko ariyo nzira y'ubuyobozi ubuyobozi bw'abashyiriyeho konti yo muri banke bw'abashyiriyeho ndetse n'inimero ya telefone ya momo nkuko muza kwibona mu matangazo bityo rero twubahiriza iri tegeko ry'Imana nkuko twayivuze zakatul mali n'igiyo n'iritoya ridakwiye kuduteranya n'umuremyi wacu Allah subhanahu wa ta'ala kandi nkuko twabivuze hari itsinda rizatugeraho tuzaryakire neza dufatanye naryo kugira ngo ridufashe kubahiriza iri tegeko ry'Imana subhanahu wa ta'ala thumma sallu wa sallimu ibadallah ala al-bashir an-nadhir as-siraj al-munir laqad amarakum Allah bidhalika faqal inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون أبكر عمر عثمان وعلي وأن سائر أصحاب نبيك الكريم وتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وصحبه والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله